Se zunguza, nako Kamiri we, ibintu twihaye ndi kubona tutarabishobora. Wibuke uyu mutara huzuye izuba, ngewe biranancanze. Abandi ntabwo barirwa bakora icya leta, twe twirirwe mu muhanda tuzunguza imyenda. Dushaka icyo gukora. Ariko urinda wambwira gutyo? Umunani siko yaguhaye, warawuriye wose, warawurangije. Amafaranga usaguye uyaranguye imyenda, none nayo iri guhomba. Tuzajya twirirwa tuzunguza, yenda ubwo ngubwo hari icyo turakuramo rero. Mfasha, mbonye nkuze ntutangiye kunyinisha wowe, nakunyuka. Reka ye. Ukore akazi katuzanye. Uri kuvuga ngo bampaye umunani ndawurya, narawuriye n'uwanjye, nzabona n'undi. Wowe niba bataragwaye umunani, ubwo bagwaye gatandatu. Sha mwana, va muri aya ngo yahaguruka tugende. Sawa, tugende nabi. Mbona uri kunkozaho ayo mufuka yawe ngo ni intoki, uri kumbaza iki? Ariko zunguza, ntabwo ufite urwara kunyu. Ni mushiki wawe wabikubwiye? Ubwo ni nyoko wabimbwiye. Aha turashize none. Simubona ko abazunguzayi bandi bakaniye man? Ni ibi nakubwiye, aya mashuka ntabwo yari yaranguye ejo bundi kwa Madurani. Ariko man, urabizi, ariko sha ntabwo uri umutinganyi. Ndakeka ko waba uri umutinganyi. Ntabwo umuntu w'umugabo yambara amaherena. Reba imisatsi, wagira ngo uri umutegarugori. Ikindi kandi uri kumuza abakiriya man. Abagore b'inaha bakunda abacuruzi b'abasirimu, abazunguzayi bari hayo, urumva? None wowe reba ibi bitaro, urumva? Ntabwo uri kumuza abakiriya, wowe umeze nk'ingegera. Turatandukana. Sawa munyeshuri we, ariko nubwo afite umusatsi wawuta umusatsi wawe kwajyaho ni imbeba yakubiswe n'umurabyo ra. Se man, waretse kwibaraguza ukama ingofero yawe? Nta nubwo nyikiyambaye, nayo ndayizunguza, kandi tunatandukanye. Twagenda. Mama, kano si kakajama kazunguza imyenda kakwamiye hano? Sha nanjye ndabona, ariko wagira ngo kasinze. We zunguzayi. Subira ni 500. Bosi, ni wowe? Aka gashati se nangahe? Ako ni 2 gusa. Agapira se? Ni 500, nta kibazo ukajyana. Ubusubu karankwirara. Ambara murebe. Kangire ndebe. Ubwo si igishati twajyana ni icy'abasaza. Wakiguriye sosa. Mva man, reka kuvuga nabi, tugure, kuko nubwo nawe ndabona ari urupira rwambayeho runini. Uguriye nyoka azajya rwambara. Uri kujya hese kandi? Naho naringiye. Ningiye kureba ko nagakora na siporo. Sanga ukuramo sha. Jya gutira mama umupira uzajya ukorana siporo. Nawe kuramo agashati kanjye umereze. Iki wagira ngo baba wacyanuye ahantu. Dore ukuntu gisa. Kwirirwa rugangitse mu miyenzi. Ishati yawe. Mva man, reka nigegere, reka twigendere igihe ababyibye kwa koroneri bakaturasa ibihaza. Banjyagera mwe muri kureba ari ibyo n'ibyo kwa koroneri. Muca bayinga. Imyenda ya makeyaje, ingofero ya regisitari, harimo imyenda, harimo isubeti babandi bakunda kwiba nijoro, ikinago cyatuma bagufata. Abari kurya n'abari kuruhukira mu nzu mwese musohoke. Hari imyenda ya make, harimo utuguci, harimo amasutiye n'amamini nakora we. By the way, birahari byose, muze rwose, nabo birakureba. Ako se buriya ko wagumye ugenda usakuza mu muhanda, kugenda usakuza niko gucuruza? Kumvikana n'abakiriya ntabwo ubizi. Akaga ni imyumbati y'imitamisi. Abagabo bagufi mupfiki n'amahane. Gomana urwo bwenda bwawe turebe. Ibyangwa biri muntu ntabwo biberanye nawe. Isura yawe iri gukanga abana, usa nk'ubukene gusa. Ikindi, wongeye kunsebereza bizinesi yanjye. Ibi ni ibishoro, gufata bitatu atanu ukajya rwa matungo ntabwo ari ikintu. Ase mwana, wikwiga usakuza, amana utwo tujama twawe ndebemo. Uri gukuriye intunza uyiciye imifuka wajya kuyidodesha. Tugure ku neza, tugure tuganira. Gatoki we, hera kwitaburiya turebe. Nangahe se? Ariko uri kuyireba ukuntu irafite irabagiza, irafise ibiceri 800 atavaho n'amahera na rimwe. Ndaguha 300. Ariko sha utangiye kuza uvuga ikirundi. Kandi wari ukuvuga Ikinyarwanda, ubu utangiye kunyiba, urashaka kunywa mu kanya. Atari wose uri kunzamuza ibiciro ubimanura, ngomba kuvuga Ikirundi, mu kanya navuga Icyesipanyoli. Reka ye. Ahubwo Umurundi yaba ari wowe uzi ko ngo ugira icyo ufana n'agaca. Ubundi mufana iki? Wowe urafise ibiburi wowe mutama. Ndakubwiye, banda wumve, ni amahera 800 arafise n'igiteke cy'icumi atava. Ase mwana, kuri kunyaka amafaranga yose kandi mbona hano haracitse n'ibiceri 200, mwana. Sha, abantu mwarakimaze. Nyuma y'uko nemeye turuwasa, ushaka kunkatuza ugeze kuri 200, mu kanya wajya ku 100 ugere kuri 50. Uzi ko gufata ayo mafaranga nabireka nkajya gucuruza ubuzunguzayi, nabureka nkajya gucuruza itabi. Kuramo itabo yanjye umereze. Ase mwana, nimba wanze ibiceri 200, enda ikote ryawe, mwana wicomokere. Zana nyuma haya. Ngo uri kuvuga ngo nawe wayambara, kambariye diguri insinda cyangwa ugasereburira iwawe imyaka 5, byihorere. N'ubundi abagabo bameze utyo ntabwo bajya bahaha. Nzagurisha abandi bataresha nkawe. Reka ye. Cyangwa wadendijwe n'izuba. Warahmatullahi wabarakatuh.